Nyuma y'imbaraga nyinshi Aisha yatakaje, nyuma y'igihe Aisha yatakaje, nyuma y'ibintu byose yakoze mu biganiro agaragaza ko akunda Irene, nyuma y'ibintu byose yakoze, Murindahabi Irene agaragaje umukobwa utari Aisha ko ariwe bagiye kubana. Ubu ngubu niba ari no kunyiga, warangiza uranzi pe. Niba n'iryo shuri kandi uri no kwiga, niwe ndi kubwira, niba n'iryo shuri riri kunyigaho ritarangira, uzahagarika amasomo. Ibintu bisa nkaho Aisha ashobora kuba yararuhiye ubusa ibyo yakoraga byose, yataga inyuma ya Huye. Maze nyuma y'iyo post Murindahabi Irene yari amaze gukora kuri Instagram, umwe mu bafana be agiye muri comment aravuga ngo: "None se Aisha yatabaragaho rukomeye?" Ndabizi neza ko abantu benshi mwabonye amafoto, mubona amavideo, mubona ibiganiro byinshi Irene yagiye yagirana na Aisha bitandukanye, ariko ibyinshi Aisha yagendaga agaragaza ko akunda Irene cyane, ndetse kandi na Irene yavugaga ko azabitekerezaho. Ikindi kandi, abantu benshi bakomeje kubagaragariza urukundo, bavuga yuko yaba ari couple nziza, babanye byaba ari byiza, kandi bakaba bagirana kuri byinshi bitewe n'uko bahuzaga mu biganiro ndetse n'ibintu bitandukanye bakoraga bakabona bahuza. Icyizere cyaje kwiyongera ejo bundi ubwo bakoranaga na filime, ibintu batangira kuvuga ko bashobora kuba bagiye kubigeza ku rundi rwego. Ariko nyamara Irene arabihakanye muri post amaze gukora mu kanya kuri Instagram, aho agaragaje umukobwa utandukanye n'uwo bari bakekaga yuko ashobora kuba ari uzabana nawe. Uyu Irene, umunyamakuru wa MIE Empire, aya makuru yari yagize ibanga gusa mu kiganiro akorana na Rugaju Rigane ndetse na Fuadi cyitwa Ifuru, Rugaju yaje gucikwa avuga gutya. Hari mugenzi wawe vuba aha ngaha azakora agashya. Aragiye se? Ntabyo mvuze. Inde? Banza ncitswe. Wowe nawe uracitswe. Komeza. Uracitswe, bisi gucika ntibisanzwe. Ndacitswe, ni Fred navugaga, mvuze Fred, ndacitswe. Fred ageze mu nama. Amakuru nanjye. Fred nakora iriya ngofero ntagira se, ntiyigaragaza. Nkunda rwose, ndabizi. Abantu bahise babisamira hejuru, bagira ngo niwe na Aisha, gusa byari bitandukanye, kuko kugeza ubu ngubu yahise ateguza itariki y'ubukwe ko ari kuri 15 z'ukwa munani uyu mwaka wa 2026. Kugeza ubu ntibaratubwira niba Aisha na Irene koko ibyo bavugaga cyangwa bakoraga mu biganiro byabaga ari imikino, kwikinira gusa bisanzwe kugira ngo badukure mu rujijo. Ese n'ibi nabyo ni prank cyangwa ni ibya nyabyo? Reka mbasigiremo amafoto, ubundi mwihere ijisho namwe. Ubundi ngo abantu bakundana ngo barigana, right? Yego. Barigana, ukamenya umuntu imico yiwe, wenda ukamuha nk'umwaka umwe cyangwa 2, ça va, irabaye. Umwaka uba wamenye n'umuntu déjà, n'uwa kabiri. Ubu ngubu niba ari no kunyiga, warangiza uranzi pe. Niba n'iryo shuri kandi uri no kwiga, niwe ndi kubwira, niba n'iryo shuri riri kunyigaho ritarangira, uzahagarika amasomo.